ndi nkuru iri ku mihanda ni ibaruwa Dabijou yandikiye cyangwa se yandikiye Ongore Dabijou. Fite numero irangamuntu ntari buvuge mwene Habimana Melari na Musindika Codine utuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata kagari ka Nyamata umudugudu rwa Kibirizi. Nyuma yo gutandukana n'uwari umukunzi wanje Nyarwaya Inosa. Entre parenthèses Yago. Ufite numero ya telefone ntari buvuge nyuma y'igihe twamaranye kingana n'umwaka n'amezi ane batanamo none byabaye n'amezi ane uyu musore uyu musore abantu baravuga ko babanaga n'umugabo n'umugore n'amezi bari ubuzima pe amezi ane iyo bari n'umugore wayanditse n'umugore wayanditse uyu musore ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu 2024 saa 10:06 Nyarwaya Inosa yanyandikiye message kuri telefone yanjye ambwira ngo bitch ndakubabaza n'ukomeza kumenyera this is my word alongera yohereza voice ndende ambwira ngo nintamushyira hasi aramena umutwe n'ibindi biri muri message yohereje ibyo byaje biherekejwe n'amafoto yanjye y'ubwambure bwanjye n'ibindi yamfashe mu gihe twari tugikundanye ariko no kuvuga iyo batanagamo ewana umusaza yabagari live yabaga ariko abifata mu buryo ntazi ntigeze menya kuvuga ewana iyo wabaga ari kumurongora mufataga ama video ariko mu buryo noneho umukobwa atabashije kumenya yambiye abana hari udupari udupostere twinshi cyane umukobwa bareba ku ruhande mutaribana mbona mubone hari yanga abahungu bakunda kwibira ama video cyane nka dog style ntago abakobwa amenye ibyo ari byo yabo rero kakaba akangisha umukobwa ko azashina dutemo yambiye ko ni muri ndi kosarimwe azahita anabane ubwambure bwanje yongeraho ati abana wajyanye Nigeria bose barasaze byose ngo arabize nkuko abivuga muri voice cyo nsaba rero ariko umva yago nawe afite rezo ari kubwira uwo mukobwa ngo abana bose wajyanye Nigeria basariyeyo nanjye nzakuvamo ntarizo afite kuko urumva ko urubanza ruramutse urubanza iki kirego ribiramutse gihaye gatishye yabaye umwere ko ikagikurikirana urumva yabaye umwere ku ino case ubwo nabyo turabijyaho ni case igeze kuba muri ko yigeze kuyifungirwa ariko 2018 yarakunzwe no arafungurwa araburana bumwere ku cyaha cyo kugurisha abakobwa muri Nigeria basanze ari umwere urumva yabaye umwere kandi dutema ibaruwa icyo nsaba rero impamvu yarasabire nsaba mufashe kubw'ubuhemu yankoreye video yamfashe z'urukoza soni impamvu ya kabiri guhimba ibyaha ambeshyera no kumbabaza ashingiye ubw'amagambo yavuze muri voice ngo abana njyana Nigeria kuko azi ko nigeze gufungwa kandi azi neza ko nabaye n'umwere ariko aransonga mbaye mbashimiye mugira amahoro munezero zine ngayo nguko abantu iyo bakundana umwaka wose bakundanye mu ibanga rikomeye bucece ntibadutamo ariko bo bashwaniye babituzanyemo ibaruwa ribu yakiriye kuko batuzanamo bino bintu ariko ibaruwa kwitse ribu yakiriye kuko kibabituzana bro sikwe kwa gatatu no dutema iyo video batu banze turebe ukuntu byari bimeze hanyuma so niko bigenze abana b'abakobwa gereka bagira inama abahungu birirwa babatamo babafata n'amavideo mujye mumenya ko urukundo rubaho rukaba expired igihe kikaragira urukundo rutangira izi mundo zo ku muhanda inkundo zagize abamama inkundo z'i Kigali zisanga zangirika inkundo z'i Kigali zirembo amajoro yose ndarango natanga ke ntago zindirimbo ya Dream Boys zitwa inkundo z'i Kigali hanyuma rero se ribu bimeze bite muvugizi wa ribu Dr. Bingo bimeze bite arabivuga iki asanga bakibikurikira ahangaha ntabwo nigeze mumvugisha kubera kuko bigaragara iki kirego cyatanzwe tariki eshatu z'ukwa gatandatu ubu turi tariki 25 no kuwa iminsi 23 kirego gitanzwe
hari action nago yagora hamagarwa batize kumuhamagaza cyangwa akabunga hari atize kubunga ubwabo cyangwa se baranamuhamagaye barabunga ariko gufata ari amashusho menye kari cyaho ngo ubukina iki kisigaye gishukwa cyane nago bashobora kutabunga gusa ariko bakabaga yanakurikiranwa mane gufata amashusho ni kimwe ariko no kuyabona ni ikindi ashobora kujya kuri kuba kayabura muri telefone kiza ni icyacyo ukangisha umuntu kugunga ashyira hanze ubwa brebe kandi kiba gikenewe barabira abanzika kuganiriza kakunga n'umuntu ufite ikibazo byakonga dosiye kugwa bakayishikiriza ubuge ubishinja cyaha nayo ukaba bakubwakuregera nyine urukiko mu gihe basanze hari ibimenyetso ariko kuri no case ya Yago igihe ari cyo byanze yukunze tuzamenya ko bizagenda kuko muri libo barayakirasiga ku processing nta kindi so turi kumwe kandi ku murongo wa telefone kuri 0788 2394 93 abantu bashobora kuduha kudutera kamo barakana tubwira kuri bino bintu bigezwe abantu bakundana bihaye byo gufata ama video y'ubusa y'ubusa bari gusamba na bifata ama video ariko igihe kikazagera nyine bagashwana n'urwibutso ariko umwe ashobora kugira intwaro eh banabigira intwaro kuko akenshi barabikangishanya kandi libra yabikurikirana byanze kandi libra yarahagurutse yarahagurutse ibintu bibikurikirana ikiri ari cyacyo gusakaza amashuri uko I'm going to go to the video. Iyi ni festival imaze imyaka myinshi ibera mu mujyi wa Rubavu dore ko yakururaga abantu benshi muri uriya mujyi gusa muri uyu mwaka yinagize abera mu mujyi wa Rubavu aguye muri Kigali ikomeza kwitwa Kivu Fest ni festival yitabirago yajyagamo ibyamamare byinshi bya bitandukanye yabivuye mu Rwanda ndetse no hanze yarwo gusa ubu ngubu nagize abera ku mucanga wo ku cyaga cya Kivu bitewe nuko abayitegura bavuga ko ngo baranijwe n'akarere ka Rubavu ibi byatangiye kuvuga mu mwaka ushize 2023 muri sama yaho bavuga ko ngo bahawe ibyangombwa bitinze ibindi bikaza bakabafungiraho ibitaramo cyangwa se bakasaba kuzimya imiziki amasaha atageze ubona ko bavuga ko ngo baranijwe n'akarere ndetse no kumvikana bikaba byaranze bigira naho bavuga bati nondeka tuyimuye tujyane Rubavu ubundi ko mbibyibuka bigize kuva ko bagiye no kujyana mu karere ka Karongi ariko sinzi aho byapfiriye gusa igihe hari nuko byarangiye bayizanye mu mujyi wa Kigali kuri Onomo biri muri message yoheje ibyo byaje biherekejwe n'amafoto yanjye y'ubwambure bwanjye n'ibindi yamfashe mu gihe twari tugikundanye ariko ni ukuvuga iyo batanagamo ewanu umusaza wabaga ari live yabaga ariko abifata mu buryo ntazi ntigeze menya ni ukuvuga ewanu iyo wabaga ari ku murongo uramufataga amavideo ariko mu buryo noneho umukobwa atabashije kumenya yambwiye hari udupari uduposteri twinshi cyane umukobwa bareba ku ruhande mutarebana mbona mubone hariya ngo abahungu bakunda kwibiramo amavideo cyane cyane nka dog style ntago abakobwa bamenye ibyo ari byo Yago rero kakaba akangisha umukobwa ko azashina dutemo yambwiye ko ni muri rindi kosa rimwe azahita anabane n'ubwambure bwanjye yongeraho ati abana wajyanye Nigeria bose barasaze byose barabizi nk'uko abivuga muri voice cyo nsaba rero ariko umva Yago nawe afite rezo ari kubwira uwo mukobwa ngo abana bose wajyanye Nigeria basariyeyo nanjye nzakuvamo nta rezo afite kuko urumva ko uru rubanza ruramutse urubanza iki kirego ibiramutse gihaye gatsi yabaye umwe ikagikurikirana urumva yabaye umwe kuri no case amajoro yose ndarango natanga ke ntago zindirimbo ya Dream Boys zitwe mu ndozi Kigali Dangire muri screen. Hanyuma rero se Libo bimeze bite muvugizi wa Libo Dr. Bingo bimeze bitara bivuga iki? Asanga wakibikurikira. Aha ngaha ntabwo nigeze muvugisha. Kubera kuko bigaragara iki kirego cyatanzwe tariki 3 kwa gatandatu ubu turi tariki 25 no kwashya iminsi 23 kirego gitanzwe. Hari action nago yagora hamagarwa batize kumuhamagaza cyangwa akabunga hari atize kubunga ubwabo cyangwa se baranamuhamagaye barabunga ariko gufata ari amashusho menye kari cyaho ngo ubukina iki kisigaye gishukwa cyane nago bashobora kutabunga gusa ariko bakabaga
yanakurikiranwa mane gufata amashusho ni kimwe ariko no kuyabona ni ikindi ashobora kujya kuri bubaka yabura muri telefone kirana icyacyo ukangisha umuntu kugunga cyo hanze ubwa bure ane kiba gikenewe barabira banzika kuganiriza kakunga n'umuntu ufite ikibazo byakonga dosiye dokorwa bakayishikiriza ubuge ubishinja cyaha nayo bukaba bakuregera nyine urukiko mu gihe basanze hari ibimenyetso ariko kuri no case ya Yago igihe hari cyo byanze yukunze tuzamenya ko bizagenda ko ifite umutwe ubwanwa gutanga ikirego ninde warezumi bwana muyobozi wari bumba ndikiye mbasaba ko mwamfasha mu kibazo nahuye nacyo jyewe munezero rozine ngongo ne Dabijou mfite nimiranga muntu ntari buvuge mwene Habimana Melari na musindikazi Codine utuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata kagari ka Nyamata umudugudu rwa Kibirizi nyuma yo gutandukana n'uwari umukunzi wanjye Nyarwaya Inosa entre parenthèses Yago ufite nimero ya telefone ntari buvuge nyuma y'igihe twamaranye kingana n'umwaka n'amezi ane batanamo none byabaye n'amezi ane uyu musore uyu musore abantu baravuga ko babanaga nk'umugabo n'umugore n'amezi bari ubuzima pe amezi ane iyo bari n'umugore wayanditse n'umugore wayanditse uyu musore ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu 2024 saa 10:06 Nyarwaya Inosa yanyandikiye message kuri telefone yanjye ambwira ngo bitch ndakubabaza nukomeza kumenyera this is my world alongera yohereza voice ndende ambwira ngo nintamushyira hasi aramena umutwe n'ibindi